hano tuzanye aga topic kagira kati ese gusomana n'umukunzi wawe mu ruhame my god ni byiza cyangwa ni bibi wabikora eh tubwire bano kundana rero sa ese gusoma no kwita bose ego kankubita ahari hose. Are you serious? Are you serious? Yes, digiye topic tuzanye, ya topic tuzanye turizera ko mwamaze kuyumva. Turaza tukagiraho ibiganiro uko umuntu byumva, uko byumva si ikibazo, nibwo buryo bwawe byumvamo ntacyo bitwaye. Ikingenzi nuko buri wese yakumva view cyangwa se overviews ziwe cyangwa se zundi. Rimwe na rimwe hari igihe wumva iby'abandi naho kabikora misomo cyangwa se abandi bakumva ibyawe nabo bakabikora misomo. Yeah. Niyo mpamvu nzana na Miss Ruganze Poetess kugira ngo tubiganireho. Rimwe na rimwe hari igihe bagira ikintu bakuramo cyangwa se tukabibutsa nyine nabo bakabasha kubiganiraho bakabiha umurongo mu rukundo rwabo baba barimo ngira ngo nabadukurikiye ndi kuvuga. Yego. Akenshi n'abantu barimo basabana imbabazi barasomana yamubabariye. Rero mbona kisses relationship ni ikintu kiza cyane pe ntacyo bitwaye biranarwubaka mfo kuba mwese mubishaka kandi mwarabisemo nta ubijudging cyangwa se ngabicira urubanza cyangwa se abikora atabishaka kugira ngo ashimishe mugenzi we. Yes. Hi Rwanda, mumeze gute. Hello friends and family, how are you? Yes, twabasoje cyane. Good people, turizera ko mumeze neza cyane. Tugarutse mu kiganiro cyacu Ruganze TV show, ni ikiganiro dukurikirana hano kuri M250 TV. Yeah. Umeze neza? I'm fine. Urakomeye? Umeze neza cyane, nakuyemo turinete ngo bambone. Kwabaye akukize? Ya, ni bisanzwe. Data namwe muri kubibona? Eh. Komana, maje ndikeje. Uri keja? Uri kapucuri? Reka nejekeho. Yes. Iyo ni byiza iyo umuntu ari kubona ari mwiza buri gihe. Ni bake babona ko ari beza. Ya, ukuri kose. Ukuri kose ishime kandi wikunde kuko ni wowe uri wenyine ni wowe. Ni wowe ubwawe kandi hari umuntu wifuza kumera nkawe. Ya. Nubwo wewe ubwo ubona bikugoye ariko hirya gato hari umuntu uvuga ati cyamagatere cyende mu cyarunaka. Nubwo wewe hari byiri kwiyanga. Haleluya. Amen. Sibyo. Yes, nuko tuje tuza gutyo nyine mu ngingo zitandukanye, ntago tujya kure y'imibanire mu kiganiro cyacu Ruganze TV show. Niyo mpamvu badi kumwe na Miss Ruganze Poetess gusa ntagara duha neza kumugaragara ibisigo bya ariko ni umusizi mwiza uyu mukobwa ndamubashimiye. Murakoze. Yes, ndizera ko ukomeye. Meze neza cyane. Ya, n'abakunzi bacu turizera kuba mbese neza cyane. Sinzi umuntu wo muri bibiri wavuze ngo kora ibyiza ugifite uburyo. Yeza ari igihe uburyo bubura. Mbo, abakunzi bacu tubaza ni iki? This is Ruganze TV show on M250 TV. Yes. Twagarutse mu kiganiro cyacu. Ruganze TV show ariko mukumba gato ubyumva ute? Ya. Hundi ubyumva? Hano tuzanye aga topic kagira kati ese gusomana n'umukunzi wawe mu ruhame my god ni byiza cyangwa ni bibi wabikora eh tubwire barakundana rero sa ese gusomana n'umukunzi wawe mu ruhame ni byiza cyangwa ni bibi ubyumva ute guys mubyumva gute let's go. Ubu ngubu nansomeye hano ubwo byaba ari mu ruhame. Ya. Kubera ko hari abadukurikira benshi. No kwita bose. Ego. Kankubita. Ahari hose. Are you serious? Yes. Digiye topic tuzanye turizera ko mwamaze kuyumva. Turaza tukagiraho ibiganiro uko umuntu abyumva, uko byumva si ikibazo. Nibwo buryo bwawe byumvamo ntacyo bitwaye. Ikingenzi nuko buri wese yakumva view cyangwa se overviews ziwe cyangwa se zundi. Rimwe na rimwe hari igihe wumva
iby'abandi naho kabikoramo isomo cyangwa se abandi bakumva ibyawe nabo bakabikoramo isomo. Yeah. Niyo mpamvu nzana na Miss Ruganze Poetess kugira ngo tubiganireho rimwe na rimwe hari giye bagira ikintu makuramo cyangwa se tukabibutsa nyine nabo bakabasha kubiganiraho bakabiha umurongo mu rukundo rwabo baba barimo ngira ngo naba dukurikiye ndi kuvuga. Yego. Yes. Hanyuma rero icyo kintu rero kintu cyo gusoma. Gusomana se ubundi no urukundo biratandukanye. Ntago bitandukanye. Panze dufate kimwe kwacyo mbere yuko tubijyana mu ruhame. Ikintu rero cyo gusomana, gusomana mu rukundo. Gusomana mu rukundo donc kubakundana. Ubundi wowe ubifata ute gusomana mu bakundana ni ibintu twavuga ko ari sakirirego ni ibintu twavuga ko ari ibintu bisanzwe ntabwo mbica urubanza ntabwo mbijajinga some cases in relationship mbona ko wenda just navuga ko ni nk'inkingi ya mwamba ituma rukomera kuko hari ubwo ubikumbura cyase bigatuma ari byo bibasunikira guhura uko mukundana na kagahe mwagiranye uko guti I miss last time yeah mukonjya mugapanga guhura basi uzarebe akenshi nabantu barimo basaba nimbabazi barasomana yamubabariye rero mbona kisses relationship ni ikintu kiza cyane pe mbona ntacyo bitwaye biranarwubaka foko mwese mubishaka kandi mwarabisemo nta ubijajinga cyangwa se ngabikira urubanza cyangwa se abikora atabishaka kugira ngo ashimishe mugenzi we. Yes, nuko abyumva ni Miss Ruganze Poetess ati gusomana nimba nabyumvishe neza bituma ugira ikintu cy'urwibutso. Urwibutso ngira ngo hari n'ibindi biganiro twagiye tugira ibyo bita physical intimacy cyangwa se imibanire ishingiye ku guhuza umubiri ibice by'umubiri biba bikenewe mu rukundo hari uburyo twagiye tubikoramo ibiganiro burya nusubiza amaso inyuma cyangwa se nusubira muri video twabanje uraza kugenda usangamo video rero zikubwira buryo ki gukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo ari inkingi ya mwamba mu rukundo ibyo twita physical intimacy buhazamo harimo n'izindi ngingo tuzaganiraho cyangwa twaganireho bijyanye n'imibonano mpuzabitsina mu rukundo mbere ya mariage cyangwa se nyuma ya mariage bitewe urumva ibyo byose twagiye tubiganiraho rero ino ngingo y'uno munsi iragaruka ngo ese mu ruhame wasomana tumaze kubona ko gusomana ku bakundana si ikibazo ubundi se mu ruhame wabikora aha naho byabaye indi ngingo nyine ni nayo mpamvu twayizanye uno munsi komeza kugira ngo tuyiganireho mu ruhame biterwa na ba nyirubwite. Hari umuntu wishima wenda se yajyanye na sheri we kureba nka filme uwarimo afana arabikoze neza kwishima ko agahita asamara akabara musoni buriya tugomba agahita asamara ya nyine akaserebura akaba interested nyine akumva ashatse kuma yamugaragariza imbaraga mutima. Yego gusa rimwe na rimwe hari ubwo bibangama ku ruhande rumwe cyangwa urundi bikabangamira ubikoze ubikorewe. Hari igihe we wenda batabikunda se yumva bimuteye isoni cyane ko muri ino sosiyete yo hanze aha bakunda kubigira sekirirego cyaze nabonye utuntu dusigaye tugezweho ni yo ku matama dusuhuzanye abahungu cyangwa abakobwa gusa nyine hari igihe umuntu wenda ama muri mu rukundo ariko ati interactinga cyangwa se atabi dependinga ni byo gusomana amplisi mu ruhame wenda aho mwasokeye mu kaviyu heza hano mwagiye nyine mwembi babiri akaba yabyemera ariko nko mu isoko se mu birori se cyangwa muri show hamwe n'abashuti banyu mu muhanda mugenda bikaba bimubangamiye ku buryo wanabikora isura agahita yikunja ugafata umwanya wo gusaba imbabazi. Hari ikintu bita okay biba byiza ubanje ukabiganiraho n'umuntu kugira ngo hato na rimwe na rimwe utazajya umubangamira utabizi kuko ushobora no kubikora ntibimushimishe ariko akiyumanganya ntabikwereke. Yes,
ugarutse ku kintu cyiza ingingo ya mbere ni ukubiganiraho mukabihuza cyangwa se ntimubihuza ukabuzi kote ya mugenzi wawe hari ikintu bita kirazira indangagaciro na kirazira bitewe n'umuco uri baravuga ngo gahuga umuco wako kandi wako ibintu byo gusomana tubizi mu bihugu bya western iburengerazuba bw'isi bagenda bagaragaza imwe mu mico nk'iyo ngiyo akaba yagenda rwose agasomana na mugenzi we mu ruhame kandi bya bindi byimbitse atari bya bindi byo kumusaya akagusoma nta kintu yitayeho atitaye ko abantu bari kumureba atitaye ko agahuga umuco kandi wako yes nibyo nari ndimo mvuga indangagaciro na kirazira bishingiye ku muco mu Rwanda tuza aho duhagaze cyakoza naho biri kugenda bikwira ni nayo mpamvu tuzanye no topic bishobora kuba ngombwa ko mujyaho mu bitaramo nk'uko wabivuze mugiye kureba match mugiye aho abantu bahurira batembereye ngira ngo mu Rwanda hagiye hariho hantu hashyiriweho kuruhukira yes wageze ubwoba se wazari bo nk'inzoka ya biti by'Imana nta kintu kiba kiri bicyazamo nta kintu cyagutwara seriously Se giti cy'Imana se nyine yashyize hari okay nibyo bimwe n'iby'Imana inyamaswa z'Imana ntabwo zagutwara nta kintu zagutwara yes reka twikomereze izo ndangagaciro rero rimwe na rimwe nizo zibangamira abantu za kirazira birabujije kirazira gusomera mu ruhame kera nyine kuba wagenda hariya ugasomana n'umuntu mu ruhame ngo nuko mukundana rimwe na rimwe hari igihe abantu batabyumva neza bitewe na ya mahitamo rero waruvuze mwarabiganiriye mvuga ati nta kintu bidutwaye rwose numva ngize amarangamutima nsaba kugusomana gusoma ya kumva nta kintu bigutwaye ariko se mwe mudukurikiye wowe wabyemera wakwemera ko umukunzi wawe agusomera mu ruhame ni mwagiye kureba match mwagiye kureba iyo filime mwagiye ahantu nyine hahurira abantu benshi somewhere in the street hanyuma murahagaze rwose ruhanya inkoyo yo murasoma gusa nanone gusomana harimo ibice byinshi ariko twebwe ibyo turi kuvuga ni bimwe by'abakundana biri byimbitse byimbitse kubera ko gusuhuzanya abantu basomana ku musaya barabikora byabaye ibintu rusange ariko hari igihe ushaka kuba uri kumwe n'umukunzi wawe mutembera akakubwira akantu keza ukumva utwawe n'amarangamutima ukumva mwahagarara mugahana kiss bimwe twita fresh kiss deep kiss ibyo bintu wabikora tubigarutseho kuko ni ibintu mushobora kwisanga byababayeho ni nayo mpamvu dukora bino biganiro kugira ngo bizakubeho byibuze waranabishoje waramwakwiyuka mubwira utari ku bundi wabyemera ko nagusomera mu ruhame bibaza umukunzi wawe wabyemera ubigira nicyo tuba dushaka niyo mpamvu natwe tuba twabiganiriye ariko wakomoje ku kantu keza ariko kuganira yego hari akantu ni ingenzi kubera ko iyo mwabiganiriyeho impungenge zose muri icyo kiganiro zirashira nta nubwo wabara wenda ryabigutunguje niryo ryabanga tujya tuvugaho ryo kuganira akenshi ubuzi igishimisha umuntu uzi iki kimubabaza no kumenya sosiyete murimo yego uko hari igihe mwaba mukiri muri sosiyete ibifata nk'ikibazo gikomeye mukajya hariya mukabikora bakajya babaryanira inzara wenda rimwe na rimwe namwe mukabigenderamo hari n'amahirwe amwe namwe batabaho yego cyangwa se nanone mukavuga muti nyine twe turi twe nta wundi twe nitwe twenyine nitwe ubwacu mukigenga kuko nabyo n'indi namwe ikomeye n'indi namwe uko umuntu agenda nakura mu bijyanye n'ibitekerezo cyangwa se mu kuba uwari we ni ikintu gikomeye utagendera ku bandi nyine bitewe n'amahitamo yawe ukayobora ubuzima bwawe uko ubushaka ingaruka ukazirengera ibyiza ukabiyobora mu buzima bwawe n'ibibi ukabiyobora mu buzima bwawe ubundi gusomana nyine ni amahitamo ya buri muntu nibyo ndakeka ya nabo namwe aho muri mubiganireho kandi nyine kuganira bize ku mwanya wa mbere mbere yo kugira icyo ukora hamwe n'umukunzi wa relationship
mujye mubanza mu kiganireho kugira ngo hatagira ubangamira undi atarabizi atari yanabigambiriye mujye muganira noneho by'umwihariko ino topic iri irabareba cyane kuko ni ibintu tugenda ducamo buri munsi yego rero tazisanga wabikoze bikabangamira umukunzi wawe utarubizi mwicaze mu biganireho mu bihumurongo muhitemo ikibabe muhitemo ikiyo ikibanogeye nyine cyo mwumva muhisemo mwakoze kubana natwe kuri M250 TV ndesho ya nabuta bibuke gukora subscribe kugira ngo dukomeze twaguke dukomeze tubahe video namwe mujye muhita muzibona kwikubitiro reka tubonane mu bindi biganire ya ciao.